Yesu ashimwe bene data tuzumusaraba turacyaganira ku ijambo ryo kwizera. Kwizera nkuko twabibonye ni igikorwa cyo kwakira ubumenyi bw'ibintu bitaraba, ngo ubumenyi bukaguhesha kugira imyitwarire ifite ibyiringiro. Nk'uwa muririmbyi yavuze w'ine na gatanu mu ndirimbo z'agakiza, yaravuze ngo mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mu ijuru. Uyu mwanya rero reka turebe ingero zo kwizera, turareba ingero zigera kuri enye. Urugero rwa mbere ni urugero twavuga ko ari ukwizera karemano. Kwizera karemano ni ukuvuga ngo ni ukwizera kudaterwa n'ubundi bwenge bwo mu mwuka, kudaterwa n'imyemerere yawe ufite yo gusenga, ahubwo kwizera uterwa n'uko uri mu maraso yacu. Kukwizera karemano niko Yakobo yavuze mu bice bibiri mirongo waho wa cumi n'umunani, yaravuze ngo ahari umuntu yavuga ati wowe ufite kwizera, njyewe mfite imirimo. Nyereka kwizera kwawe kutagira imirimo, nanjye nkwereke kwizera kwanjye kugaragazwa n'imirimo. Wizera yuko Imana ari imwe rukumbi, ibyo ni byiza. Ariko n'abadayimoni nabo barabyizera bagahinda umushyitsi. Urumva ko n'abadayimoni hari ibintu bizera, nukuvuga ngo hari ibyo bemera. Nukuvuga ngo abadayimoni ngo bemera yuko Imana ari imwe bagahinda umushyitsi. None se abadayimoni ko baduhayeho urugero ko umuntu utagira imirimo akabavuga yuko Imana iriho ariko ntabigaragarisha imirimo akora, ameze nk'abari ku cyiciro cy'abadayimoni, utekereza ko abantu batemera yuko Imana iriho n'ubwo imirimo bakora ibihakana? Ariho Pawulo yavuze ngo babihakanisha imirimo bakora, ngo bavuga imbaraga zo kwera ariko bakabihakanisha imirimo yabo. Kwizera kwa mbere ni ukwizera karemano, ni ukuvuga ngo ni ukwizera dusangiye n'ibindi biremwa. Gahagariku mutima nkambi gize kwizera guke icyama ko abadayimoni bavugwa hano bahoze ari abamarayika, hanyuma bakajya mu cyiciro cy'abarwanya Imana bakajya mu cyiciro cy'abadayimoni, ariko bazi ko Imana iriho. Iyo urebye inyamaswa zo ku isi ibintu zikora nk'inkoko, n'urugero ariyo nguhaya yoroshye uburyo inyoni itera igi cyangwa se inkoko ikarirarira ikavamo umushwi n'ukuntu ibaho, bigaragaza ko hari ikiyirimo. Ndetse Bibiliya ikatubwira ngo twigire ku nyoni ntiziba ntizisarura ngo somo zirazitunga. Ni ukuvuga ko rero iyo ni karemano, ni ukuvuga ngo abantu bo mu isi baba bakagera bafite kwizera. Kwizera karemano ni ukwizera gutuma umuntu ashobora kugira ibintu akora ageraho akabyatura n'iyo atavuga mu Imana. Ibyo kwizera abisi bakoresha byatumye bakora indege zigenda mu kirere, byatumye bakora amato agenda munsi y'ubutaka, bituma bajya ku kwezi no ku nyenyeri bakagerayo bakabishobora. Ibyo rero babikoresha kwizera, bakaba bati nzajya ku nyenyeri. Bityo ko kwizera ari ukumenya ibyiringirwa. Tuzareba rero ku buryo ki umuntu wizeye yagira ibyo akora. Ariko kwizera kwa mbere ni isu kwa mbere ni ukwizera kujyanwa cyangwa se kugereranywa no kwizera karemano kwa rusange tugusangiye n'abatizera n'abadakezwa. Ni ukwizera kudutunze. Impamvu mu ishuri mwiga muri banyeshuri benshi abasenga n'abadasenga, abizera Imana n'abatayizera, ariko bose bakiga kandi bakazabaho. Buriya rero abantu impamvu baza kwiga ni uko bafite ibyiringiro ko iyo uvuye ku ishuri aricyo ubona. Kwizera guterwa rero n'ibyo wabonye n'ibyo wumvise, hari ibyo babonye umuntu wize babona ukuntu bigenze. Uzumva rero hari ingero zivuga ngo umuhinzi w'icyitegererezo, umuhinzi ntangarugero, bakajya kureba ingendo shuri. Kwizera kuko ari ubumenyi ntiwamenya nta hantu wakuye. Kukwizera kubyarwa no kureba, kubyarwa no kumva. Impamvu habaho ingendo shuri, habaho
imirimo y'icyitegererezo, umuntu w'icyitegererezo, kugira ngo n'abandi bamurebereho. Mu yandi magambo, ari ukwizera kwa mbere, ni ukwizera karemano kudaterwa n'idini cyangwa kudaterwa na Bibiliya uzi, guterwa n'uko uri umuntu ufite igisanira kiba ku Mana. Gusa uko kwizera ikibi cyako kwa mbere ni uko iyo umuntu ageze ku bintu bikomeye yikubita mu gatuza akavuga ngo Imana se umuvuga ngo imaze iki, ko ngeze ku bintu bikomeye. Ni ukwizera gutera ubwibone, kuko yo kubuza Imana kubyara kwituka no kuyigaya. Ubwo rero impamvu abantu bagera ku bintu bikomeye, ku mishinga ikomeye, ku bikorwa bikomeye batazi Imana, bihinduka abanzi b'Imana n'abatuka Imana. Imana idufashe, itugire neza. Nubu